Kubita! Kubita ni Akosha, akosha! Kubita! Yara kutuli na kuisimu. Mungu inama kususu kwa niko, utakubita, kubita. Ijandere wa hoja mgao, ijandere. Mariko, mbaba kubita jaka. Nakumumu vizi, mbaba kuitu mimi. Nanjye rwose ndanduwe inzoga uhora unukiriza rwose nanjye ndabirambiwe inzoga iranukira mu buriri uba wanzonze none ngo njye kurambira imisuze utangiye kunshingana ijosi utangiye kunshingana ijosi n'isambu yanjye nagurishije ubu ngo babakire nimo batugusi bagiye bari no gushaka kongera kutwimura isambu yanjye nari gurishije uba yirwe yimaze none utangiye kunshingana ijosi Niko. Ubu mbahangaha nari ndakwiye kuba mbahangaha. Subiye subimaze. None utangira kunshinganisha. Iyo nyimwe kumba nayiguriye. Ese uko washatse ndi umugore wawe, ubu ni ngombwa ngo uzajye unyura ibyo byose. Ubu kandi nyi kubita uruhande. Kandi kwa uzamfungisha. Jya ntabwo ndi. Ngaho genda ukagira imana. Ngaho genda. Ndiye ko ndapfa Je suis venu. Je ne sais pas. Se kandi babyambara bagiye nje ko nahonja uretse ngo mbyambarire hehe Oya, what's up? Jewe urukuba iyo gende urukuzi ko nteganya kugura rumuro kishashe ye nteganya ne ya mukiri
Yes, Motoka, you have Mohanda, you want to answer your brutuara. No, no. You have to quit at Samura. You have to ask when you're in your matter, according to the means of. Nasuni, mwuga wala. Oh, agachira wala. Daka. Mwuga wala. Mwuga wala. Wala razi ya fati. Toshe. Mwuga wala. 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 I'm going to go to the house. Jiji yavuze imisozi ya dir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 i. Ova. Aho gusa u. Sasero. So. Gasomeza biki. Uriya murimo wanje. Uriya murimo wanje namanga. So washaka kabaga he. Uriya murimo wanje uburambanga. Ova. Genda kukubwiye ko nzaguha bibiri. I did it.
kumva ndabwira madamu kagaruke sha ko nta muntu singe nsanga wabirangije neza wabitunganyije neza ko nta kigine nta zindi muri kizijya zijya fiza wese wakire kinu nibyo wakabimenye nyine tunganye byose birangije wakabimenye nyine tunganye bya nyina yo gutunganya ibyawo sibyo sanduko ikazi kawe ubwoma no kwimenyera bira ko karaba ngo witegure ufata inzira igende uje umanzi so ntadobwara njya kuki njuka ngaje hanze umugabo akabyuka hefite totsuga ikagira mu kado gasa tugende tujye ku nabigira ngo bari kusika bipfundukira mu nzu nari ngashiza aho iruhande rw'ubu gafata gasohokanye gafata hanyuma y'urugi bahagase surahayobe gafate ndavanga ari kuzisuka tore ibintu uba wantese ahanga mugabo muzagena kanyira mu kado gasiga mu nzu sohoka njya gukamena ntabwo njyewe nzane kumera kaduguka abagabo baragwira abagabo turaruha naruha naruha izi ni ukazite ase kwikikuriro ati ibingibi mbikoze nyuma finish ntabwo nzongera kukujya kumena kadobo nituzongera kumena kadobo rero nawe ntuzongera nari nikunjya kukanyarama nijoro ibintu ni bibi nawe ntuzongera kugira ibyo ukora ku buriri sibwo kibaye kimwe kuri kimwe siko biri sawa reka nigendere ijoro ryiza nako igitondo cyiza sawa Marayika kandi mugabo ako umunsi uzajya utaha wasinze ko mba njye rwose Marayika amaze kubirandurwa Marayika amaze kubirandurwa vura umuheto rwose ntabwo nahakwegura hiyegura rwose Marayika naragowe ko mumbona ahangaha ariko ma nani kandi kandi we nani ma unarasha naherekeje abantu nani nareka
uvuze marayika nako gacupa cyangwa nubwo akora urimo imbere. Ubwire byumbira kuko sindi kugagura aho ngaho. Ukunda kunywa. Nyine. Uvuze kunywa gusa. Amahane n'inzoga byose birangana. Bye. Ntago makwegura ntumamagare. Wahatutanangaho tutanasangiye. Inzoga zawe ko zabaye inzoga muri uru rugo. Bye. Ariko bakobwa bakowe. Bye. Na wifuza gushaka nkuko nyina yashatse ko. Ongu yimene nawe. Ese ko mwita bya umamagaye wambiye. Ese urambira uryana. Ibiru wavite ku makiri biki. Nabizoga yanjye ndani. Usani njye menye twari. Ebo nizoga yanjye ndani. Ngo ngibintu nagize nde? Ngo nizoga yanjye ndani. Ngibintu nasize ku ntoki. Yarageza kwikora ngo nanjye ndebe ko nsa neza ubone ariko inzoga ni ubona mbere y'umuntu. Ndakuvuye umuheto. Ngo nizoga yanjye menye. Ntabwo nshobora umvuna. Usura ngo mutari ho. Nurukuvunye ni rukoroshe. Ngo nizoga yanjye menye. Urabona ari ubishobora cyaze. Ngwiko. Ndabona. Ndakwa. Urabute.